Isi irimo iragenda idutwara abantu. Umunsi wo guterana kwera, umuntu ntaterana, akaryama, akambara ikabutura, akirukanka. Elimeleki arapfa, Nawomi asigarana n'abakazana be n'abahungu be Maharoni na Kiriyoni. Arabisha, arababwira ngo: "Bana ba, twaje duhunze inzara, ariko turahembutse, ariko tugize ibyago, muze harapfu." Mukecuru ati: "Ndababaye." Abahungu be barebye nyina akababaro afite, bajya inama bati: "Tuzane abagore kandi dushakire rimwe, tumare mama umunezero." Umwe azana umugore witwa Rusi, undi azana umugore witwa Rufa. Babwira umukecuru ati: "Mukecuru, tukuzaniye abakazana." Umukecuru ati: "Ntacyo, ndeba abakazana basi nibagirwe muzehe." Akiri mu ibyo byishimo, abahungu be bombi bapfira rimwe Mowabu. Umukecuru asigarana n'abakazana, bakicarana, abapfakazi batatu. Nawe urabyumva, ibiganiro by'abapfakazi batatu. Ni connexion. Nawomi yareba abakazana, abakazana bamureba bakabona birakomeye. Nawomi atangira kwibuka ubuzima bw'i Betelehemu, atangira kwibuka indirimbo z'i Betelehemu, atangira kwibuka umuziki w'i Betelehemu, atangira kwibuka abahanuzi b'i Betelehemu. Yumva arakumbuye, arapfukama, abwira Imana ngo: "Ma, nusubize nkurino, nahisemo nabi, subiza iwacu, simperutse kumva Imana ivuga." Imana iramubwira ngo: "Nawomi we, burya cya gihe ukiva i Betelehemu ibyo kurya byahise biboneka, ukihava bahise bahinga birera, none subirayo." Umva amagambo yatangaje. Nawomi yari umukecuru mwiza. Ahamagara Rusi na Orupa, arababwira ngo: "Nasenze Imana, none nsubiye iwacu, muzasigare amahoro, uhitamo neza." Abakazana bamubwira bati: "Mukecuru, dukurikije uburyo watubaniye, uburyo wasenze Imana, turawutega amatwi, ntudusiga, turajyana tujye kureba iyo Mana ujya usenga." Ngo ahagurukana n'abakazana, ngo bari mu mpinga y'umusozi bagenda, niyo magambo twasomye, arabahagarika, arababwira ati: "Mwa bana mwe, ubu mwemeye kujyana n'umukecuru? Uhisemo kujyana n'umukecuru? Wahitamo marene utagira imodoka? Muhisemo kujyana nanjye?" Ariko nakunze nabo, arababwira ngo: "Wese mw'abana mwe, i Betelehemu iyo tugiye ntabwo bambara mini, i Betelehemu iyo tugiye bajya biyiriza, muzabishobora? Wowe nubwo Imana yagirira neza ngasamira nkabyara umuhungu, mwazamutegereza akababera umugabo?" Uwitwa Orupa aravuga ati: "Kandi iki gikecuru kiri kuvuga neza, ubu koko wagendana, yagendana n'umukecuru?" Ngira ngo abakecuru benshi bari hano muzababo, niba hari ibintu bigoye ni ukubana n'abakecuru. Ndebe ko nta benshi bari aha ngaha, ntabwo ari bose, ariko kubana n'abakecuru bisaba kuba ufite ubwenge bw'Imana. Njye nabanye na nyogokuru, nari umwuzukuru, twarararanaga. Nyogokuru yanywaga urwagwa, akava gusinda urwagwa nijoro, agaca mu rutoki ngo kazanye amasheke, agaca mu rutoki akazana ibintu byose yakandagiye mu mvura, agahita aryama. Hamwe hari umukecuru, wakarabye? Ati: "Ndakwiya, narakarabye, nta soni." Uhitamo. Inshuti TV show. Link people with friends. Orupa amatwi, aravuga ati: "Kandi umukecuru nabwo, ubu koko umuntu wahitamo, ahitamo kujyana n'umukecuru?" Nibwo yamubwiye ngo: "Soma nisubirireyo." Aramusoma, Orupa arahindukira. Niyo mpamvu babona uwahindukiye asubirayo. Umukecuru abwira Rusi ati: "Rusi we, ko mukamugabo wawe asubiyeyo, we ntiwasubirayo?" Ahita amubwira ariya magambo twasomye, ababwira ngo: "Sinsubirayo, winyinginga kugusiga ngo usubireyo, nahisemo kujyana nawe. Aho uzagwa nabibonye, niho aho uzarara. Imana yawe, amahitamo yanjye namaramaje, turajyana." Haleluya! Bibiliya yabwiye ngo barajyana. Bageze i Betelehemu basanga Bowazi, umucunguzi wacu wa bugufi, yarahinze. Bowazi ngo ahinze, abwira abasaruzi we: "Mujya musarura, ntimukajye mumaririzamo, inyuma hari ba Rusi bazaza guhumba mu murima." Nanejejwe n'aya magambo. Rusi ngo arabimenya, abwira Nawomi ngo: "Reka njye mu mirima kwa Bowazi, njye guhumba imyaka, nkurikiyeho ndagiraho umugisha." Umukecuru ngo: "Genda, mwana wanjye." Ngo Rusi ngo ajya mu murima kwa Bowazi, ngo akajya yirirwa ahumba sayiri. Ntabwo mwe muracyari bato, muri no mu iterambere, ntabwo guhumba muzi ibyo ari byo, ntabwo ndaza kubyigisha, ntabwo aricyo cyanzanye. Ngo Rusi ngo akirirwa ahumba, agahumbira mu gikondorero. Iki nacyo ntabwo mukizi. Ngo ku mugoroba ngo akazana izo yahumbye, agaterera mu mazi, we n'umukecuru bakarya. Umukecuru ahabwira Rusi ati: "Rusi we, nubwo turya ibihumbano, komeza uhumbe, nyiri uriya murima ndamuzi." Hari igihe muzahura. Humba sha, wahisemo neza, humba. Rusi ngo arahumba. Igihe kimwe ngo nyir'umurima aza kureba uko abakozi bakora mu murima. Muzi ko ageza, muzi ko uyu mugabo ageza, ni ukuri n'ubu yaza kwicaye ahangaha, ageza kuverifiya uko abakozi bakora. Ngo ageze mu murima areba bamaze imyaka bakora, banyuzamo amaso. Ngo arebye inyuma abona umukobwa uri guhumba utubuto. Ntiyahamagaye Rusi, ahubwo yahamagaye abagaragu, arabwira ngo: "Uriya mukobwa ko ntamuzi, ni uwahe?" Maze barangije bamutangira amakuru. Ujye ureka kwitangira amakuru, bazajya bayatanga. Baramubwira ngo: "Uriya mukobwa yitwa Rusi bose, yavuye iwabo mu mahanga, yasize se, yasize nyina, yasize imana z'iwabo, yahisemo kuzana na mukecuru. Uriya mukobwa yirirwa ahumba, kandi ukuntu ahumba ni igitangaza. Abandi iyo bahumba, urebye ku ruhande barayoba, urebye n'abahita gusoma, ariko uriya mukobwa Ntabwo yiba. Nk'uyu murima hari ibiyuko." Rero nabwiye abaririmbyi, twari turi kumwe ukuntu kera hari ibintu abaririmbyi batagikora ubu ngubu, byabagaho kera, byitwaga ngo ni amagestes, amadanse muri korali. Bajyaga baririmba batera imigeri gutya. Sinabwira Bakoraga mu karenge. Nageze kujya kurepeta muri répétition, bakora danse bajya bahindukira barebana gutya. N'umukobwa bahindukira bakoza ku ibere. Umusore abwira dirija ati: "Icyo gitero tugitinde." Uyu murima dufite abantu. Hey! Ah! Umurimo w'Imana uburyo bawukora, munkurikire, niba utajya gusoza gusenga. Niba uhisemo gukorera Imana, wibivanga no gukorera Satani. Iririmba n'irari. Ukuri tuba turi mu materaniro hano muri kubwe, aya materaniro narangira ndasoma umuntu, ndamusoma. Imana ibindi kikoko baramubwira ngo: "Uriya mukobwa yitwa Rusi, ajya ahumba, kandi yahumba ntajya kubagana kurya abandi uhumbaka warangara akayora ku mufuka. Uriya mukobwa ahumba adakubagana." Uzi amagambo Bowazi yavuze? Yaravuze ngo: "Okay, mureke ndareba ko ejo azagaruka." Ngo bwarakeye mu gitondo Rusi aragaruka. Agarutse, Bowazi ntongeye kubaza abagaragu, ahubwo yahamagaye Rusi, aramubwira ngo: "Mve mukobwa inyuma y'abandi mvugane nawe." Waraza 2:11. Bowazi ahita amubwira ngo: "Bansobanuriye neza amakuru yawe, ejo barayampaye. Bambwiye ko wahisemo gusiga so na nyoko, ugasiga imana z'iwanyu, ukaza mu gihugu utaruzi. None rero ni nyir'umurima. Uwiteka Imana y'Abisirayeli wahungiye munsi y'amababa yayo ikwiture ibihwanye n'ibyo wakoze." Aramubwira ngo: "Ubu tuvugane negetse abahungu banjye, ntabwo uzongera guhumba, ugiye kujya uyora. Umve, kandi uzajya unywera no ku bibindi banyweraho. Wajyaga ujyana mu gikoni, bagukorera agafuka, utaha ubwira umukecuru ko wabonye." Ngo Rusi ngo yaje yikoreye, wahindutse mu marembo, nyirabukwe amubonye aramubwira ngo: "Rusi we, wahumbye mu kwandi uyu munsi?" Rusi aramubwira ati: "Mukecuru, uretse nguhe inkuru, wa mugabo twabonanye twihuriye yambwiye ngo uhereye none ntabwo tuzongera guhumba, tugiye kujya turya neza nk'abandi bakire." Umukecuru ataha: "Mukamugabo wawe yasubiyeyo, agira ngo araduhimye, icara turye." Ntiyagiye, ntiyahisemo gusubiraho, ntari kumangamanga imo wabo, icara turye. Uzi ko bariye barahembuka, bararya barahembuka, isura iragaruka, ubuzima buba bwiza. Ariko muze aho tuviriye mu buzima bw'isi bwo hanze, mfite amafoto yanjye ya 2009, 2005, murebye ibipataro n'amara, murebye ukuntu nasaga. Ariko ngeze muri uyu murima nageze kwambara ibibwira, iyo ngiye kugura umwenda menya guhitamo ibara rijyanye n'ubukwe. Ariko ntabwo naje kubaho hameze icyo cyanzanye, ariko ni ukuri aho tugereye muri uyu murima twungutse ibintu bidasanzwe. Haciye agahe gato, nyir'umurima ategura umunsi mukuru wo kugosorera sayiri ku mbuga. Umukecuru arabimenya. Burya abakecuru bo bapinga bamenya amakuru vuba. Ahita ahamagara Rusi mu bice bitatu, aramubwira ati: "Ru, wakemera bakagukorera umuti?" Ntiyakoresheje iryo jambo, ariko yaravuze ngo: "Wareka gushakira uburuhukiro kuri bene wacu?" Rusi ati: "Bumeze gute?" Aramubwira ngo: "Wa mugabo nyir'umurima yateguye ibirori, none nshaka kubijyamo." Ariko umukecuru afite inama nakunze, yaramubwira ngo: "Ujya mu birori bya Bowazi, hari inama eshatu nshaka kuguhereza." Ateze imbere umukecuru, aramubwira ngo: "Ujya mu birori wihezura." Kwihezura kwari ugukaraba, reka tugende, wawe usa neza. Nimujya muza mu materaniro, mujye muza muri smart. Baza bakaraza imisatsi, basa n'idayimoni. Ibi birori abantu babigiyemo, ugomba kwihezura ku buryo uzi imbere y'Imana uri smart. Izi salon ujyamo kwitunganyirizamo imisatsi, ntabwo bagira style z'abaza abantu b'Imana. Ugashyiraho ibisuko by'umukara, by'umutuku bimanuka, ushyiraho agakupe, ibisuko byiza. Ikibazo njye mbona ari abantu basigaye baba bari mu rusengero. Aramubwira ngo icya kabiri, urebe umwenda mwiza ujyanye n'ibirori. Ubu tumaze gusirimuka, ariko ubundi mbere yo kubona, ukabona umuntu azanye igipira ararana mu materaniro. Iyo amateraniro ngo igipira ararana, aramubwira ngo urebe umwenda mwiza. Aramubwira ngo icya gatatu, wirinde kwicara inyuma. Nugera mu birori, wicare imbere, aho urajya wereka abantu ko uziranye nawe. Ariko nawe umenye igitangaza, abwira Rusi ngo nibamara kurya, bajya bamaze kwiyarurira, warure dukeya. Muri ibirori hari abacura abandi abafite. Aramubwira ngo ikindi, ujya kurya, ujye urya umurebe no mu maso nk'umuntu uziranye nawe. Ariko nawe umenye igitangaza, ahita abwira Rusi ngo abantu nibahaguruka batashye, wowe wirinde gutaha, uze kugenda wumva kureba hari abaryamye, ugende uryame ku birenge bye hasi. Bizakurikira uzamaze ari umukecuru. Umukecuru yakira ntabwo bari boroshye. Ngo abantu bose bamaze gutaha, ngo Rusi ngo aza yomboka, ngo arebye ku birenge bya Bowazi, ngo atambama hepfo araryama. Ngo nijoro Bowazi arambije, ngo yumva arambirije ku muntu, arabyuka, aramworosora, asanga ni Rusi. Aravuga ati: "Niko mukobwa, bi ko nagaburira abantu bagahaga, icyatumye urara hano ni iki cyatumye udataha?" Ngo amagambo Rusi yakoresheje, aravuga ati: "Wa mugabo we, ineza watugiriye, ahantu wadutuje, uburyo watugaburiye, uburyo watwambitse, narakurebye mwitegereje, mbona umeze nk'umucuruzi wacu wa bugufi. Ahubwo nyorosa njyana." Ngo amagambo yarantangaje, ngo yaramworosha araryama, niko Bibiliya ivuga. Ngo mu gitondo Bowazi aravuga ngo hagize umuntu umenya ko uyu mukobwa yaraye hano, yagira ngo hari gahunda twari dufitanye. Ngo arabyuka, aramworosa, aramubwira ngo wavuze ko ari umucunguzi wanyu, fata inshuro esheshatu z'ibyo wajya gutwara, bagukubire gatandatu, ugende ubwire umukecuru ko wabonye. Ubwo uvuze ko ni umucunguzi wanyu, nzagucungura." Ntusimure hasi. Urumva nawe yari yarayakamiye, avuga ati: "Mana we, ubicishemo." Ariko buriya Mana yari yarayakamiye. Ngo mu masaha yo ku gasusuruko, umukecuru ngo agiye kubona, abona Rusi arahindutse n'igifurumba. Umukecuru ahita amubwira ati: "None se Rusi we, yaciyemo?" Mbega Rusi yarakoresheje imvugo y'ab'iki gihe, yabwiye umukecuru ati: "Umukecuru, hahiye, wakoze umuti." Aramubwira ngo byagenze bite? Aramubwira ngo wa mugabo twavuganye, mu magambo yabwiye akomeye, yambwiye ijambo rivuga ngo azaducungura. Oh. 3:18 muri Rusi. Umukecuru abwira Rusi ati: "Uwo mugabo ndamuzi, ni umunyakuri. Niba yabivuze, azabikora. Imvugo yiwe ni tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari Data wabivuze, bizoshika. N'umugabo w'umunyari n'ibihabira, iyo yuguruye nawe ushobora kugara." Hari icyo nibutse numva mwizi.